None se waramuzanye utamushaka? Waramuzanye umushaka, ahubwo nuko ageraho akaba mubi, nawe akakubera mubi kubera ko kwitwaza ngo rya jambo babahaye, agashaka kugira ngo Njye woza abana, ni njye ubakarabya, ni njye ubagaburira bakaryama, umugore agataha yashaye, agataha ari kunuka ibintu by'ibipuridasi, ubusambanyi, iki mana, ni agahinda pe, ni agahinda gakomeye cyane. Leta nyine niturwaneho, ica izi nzoga z'inkorano z'imimanurajipo ngo na za ndunda ubwonko byose. Waka icupa nawe usanga yatse Mützig, ihagaze imbere yahagaze ari kuri ngo se muzamugishobokanye, ngo nta jambo rizaba rikibaye mu rugo nyine. Igenda byumva rwose, ariko umugore agomba kuba umugore, umugabo akaba umugabo. Urugo rugomba kugira uruyobora. Niba urugo se rutagira perezida, nka je suis responsable chez moi. Ni ukuri pe, inzoga zo zenda kubica, abagore barasinda, abagore bacu baratunaniye neza neza. Ntawe ucyubahiriza inshingano z'umugore, ntawe ukimenya ngo umugore ni uyu, umugabo ni uyu nguyu. Twabaye abagore, bo babaye abagabo, barara mu tubari, barasambanira aho babonye, amajipo barashyira mu mutwe, bararwana, barasambana nk'isazi. Mu karere ka Gasabo, mu murenge wa Rusororo, abagabo barinubira abagore babo barara mu tubari, bakanywa, bagasinda, bagateza umutekano muke, ndetse bakarara barwana n'abagabo, dore yuko abagabo basobanura yuko abagore bajya mu kabari bakaka inzoga, bakanywa, bagasinda, harimo n'inzoga zitemewe zitwa imimenurajipo n'izindi nzoga za dondo ubwonko. Bamwe mu bagabo bagiye bavuga mwa kino kiganiro bavuga yuko abagore bagenda bakanywa, bagasinda, bataha abagabo bagatinya kubakubita kugira ngo badafungwa, dore ko abagabo bavuga yuko bagerageza kujya kurega bano bagore ntibigire icyo bitanga. Abagabo barasaba leta, ubuyobozi, ko bwakwinjira mwa kino kibazo, bano bagore bakareka kunywa ibiyobyabwenge. Bitabaye ibyo ngibyo, abaturage cyangwa bano bagabo bazajya barwana na bano bagore, usange havuye intandaro zikomeye cyane, cyangwa usange baricanye bitewe n'izi nzoga banywa z'inkorano. Bamwe mu bagabo bavuze ko harimo inzoga z'inkorano zitwa imimanurajipo na dondo ubwonko. Izo nzoga ntabwo zemewe na leta, bityo ubuyobozi bwashyiramo imbaraga hano mu karere ka Gasabo, mu murenge wa Rusororo, bagaca zino nzoga z'inkorano abagore bakomeje kwishoramo, dore ko n'abagore nabo bavuga yuko abagore bagenzi babo babasebya. Ntago ari hafi ya bose. Abagore bavuga yuko rero bagenzi babo babasebya kubera kunywa, bagasinda, bakarara batongana, banarwana, ndetse bavuga ko bakora n'akazi k'ubusambanyi, cyangwa banywa, bagasinda, bagasambana batabiteguye, bityo rero bakandura indwara zidakira, bakajya kuzanduza abagabo babo. Abagabo babo bamenya yuko barwaye, ugasanga bariyahuye. Inkuru irambuye n'abaturage twari turi kumwe. Muvandimwe wa munyamakuru, sinkuzi pe, nawe ntabwo nzi, ariko rwose kankubwiza ukuri, ni agahinda gakomeye cyane. Nk'ubu ngubu nashakanye n'umugore wanjye, dukundana, ibintu bimeze neza. Nari mfite amafaranga muri icyo gihe pe, amafaranga yose turayarya, akajya yumva abayeho nk'ushaka kubaho nka gisirimu n'ibiki byose. Haba haje ibintu ntazi rwose, ngo haza inzoga ngo zitwa z'inkorano, ngo z'imimanurajipo. Umugore wanjye atangira kujya agenda gake gake, nkataha nimugoroba, nkategereza umuntu ko ataha nkaheba, nkategereza umuntu ko ataha nkaheba. Saa 2 zikagera, saa 3 zikagera, saa 4 zikagera, saa 5, saa 6, saa 7, nkajya kumva nkumva nibwo ari gutaha. Ubanza yera nandoze si gusa rwose pe. Urumva umugore yatase: "Madamu wize se, wari urihe?" Ngo: "Nzibaho, ntabwo bikureba." Ibyo bibaho birarangira. Mu minsi ikurikiyeho nkajya mbona atashye yasinze, ibintu byose, tugashaka no kurwana, nkamwihorera, kuko nkavuga ni njyewe n'ubundi abagore bari hejuru yacu muri iki gihe. Uramuvuga gatoya agahita ajya kukurega, bakagukubita. Ni ukuri pe, inzoga zo zenda kubica, abagore barasinda, abagore bacu baratunaniye neza neza. Ntawe ucyubahiriza inshingano z'umugore, ntawe ukimenya ngo umugore ni uyu, umugabo ni uyu nguyu. Twabaye abagore, bo babaye abagabo, barara mu tubari, barasambanira aho babonye, amajipo barashyira mu mutwe, bararwana, barasambana nk'isazi. Nk'ubu umugore wanjye iyo atashye nyine, niyo ngerageje kumukoraho, ahita ambwira ati: "Mvaho, wintera iseseme." Ese niba ataraje kujuje inshingano z'urugo, akaba yumva yibereye mu bye, ubu ngubwo urumva tuzamera? Ni njye woza abana, ni njye ubakarabya, ni njye ubagaburira bakaryama, umugore agataha yashaye, agataha ari kunuka ibintu by'ibipuridasi, ubusambanyi, iki mana, ni agahinda pe, ni agahinda gakomeye cyane. Leta nyine niturwaneho, ica izi nzoga z'inkorano z'imimanurajipo ngo na za ndunda ubwonko byose. Urumva abasore, abantu twashatse rwose, oya, gushaka umugore byo ni byiza, ariko ngo utamushaka bikaba byiza kurushaho, kuko urumva ni agahinda gakomeye cyane pe, ni agahinda gakomeye cyane. Leta nyine ikintu yakora ni ukurwanya izi nzoga z'inkorano, kuko zigiye kudusenyera ingo pe, zigiye kudusenyera ingo. Ubwo ntabwo ari ibintu. Inama nabagira urubyiruko rwo rwose, urumva utarashaka nashaka bireke pe, niyo nama ngiye nabagira, nta kindi. Ariko ubwo abagore nabo bamenye inshingano zabo, bajye bubaha abagabo babo. Ese waramuzanye utamushaka? Waramuzanye umushaka, ahubwo nuko ageraho akaba mubi nawe, akakubera mubi kubera ko kwitwaza ngo rya jambo babahaye, agashaka kugira Yatse ngo mitsingi ihagaze imbere yahagaze ari kuri ngo se muzamugishobokanye, ngo nta jambo rizaba kibaye mu rugo nyine. Igenda byumva rwose, ariko umugore agomba kuba umugore, umugabo akaba umugabo. Urugo rugomba kugira uruyobora. Niba urugo se rutagira perezida, nka je suis responsable chez moi.